Amagambo yo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Hanyuma Yezu asiga aho rubanda ajya imuhira. Nuko abigishwa be baramwegera baramubaza bati: "Dusobanurire umugani w'urumamfu rwo mu murima." Arabasubiza ati: "Ubiba imbuto nziza ni Umwana w'umuntu, umurima ni isi, imbuto nziza ni abana b'ingoma, urumamfu ni abana ba Nyakibi, umwanzi warubibye ni Sekibi, isarura ni iherezo ry'isi, abasaruzi ni abamarayika. Nk'uko rero batoranya urumamfu bakarujugunya mu muriro, niko bizagenda mu iherezo ry'isi. Umwana w'umuntu azohereza abamarayika be, bavangure mu ngoma ye abateye abandi kugwa mu cyaha bose, n'inkozi z'ibibi zose, maze babarohe mu nyenga y'umuriro, aho bazaririra kandi bagahekenya amenyo. Ubwo intungane zizabengerana nk'izuba mu ngoma ya Se. Ufite amatwi niyumve." Iyo ni Ivanjili ntagatifu.